Yes, nguhaye ikaze rero nanone kuri International Harmony TV. Nk'ibisanzwe rero ni Ngesi ya G Talento, ni Ngesi ya G Talento. Reka nkubwire ngo kora subscribe wowe utarakora subscribe, kugira ngo ujye ukurikirana inkuru zacu cyangwa amakuru yacu tugenda tukugezaho gatanu kuri gatanu umunsi ku wundi. Kora subscribe rwose niba utari wakora subscribe, nurangiza ukande kuri iyo nzogera. Urabona akantu kanditse ijambo all, ukanda kugira ngo nituzadukora ikintu icyo ari cyo cyose ujye uhita ukibona kuri notification za telefone yawe. Ahangaha turi rero tudatinze ni muri Canada, mu mujyi witwa Vancouver. Aho niho twiteretse turi muri konseri ya Vestine ndetse na Dorcas, aho bari kugenda basusurutsa abadiaspora bari ahangaha kabisa. Urabona ko ari ibintu byiza cyane, urabona ko ari ibintu biryoshye. Abana, abakuru, abasaza n'abakecuru kabisa bameze neza, bari kubyina bishimye. Ariko cyane cyane urabona ko urubyiruko ari rwo rwiganje. Urubyiruko ni rwo rwiganje muri iyi konseri nk'uko biri kugaragara. Bari kugenda babyina danse za zindi twita moderne mu ndirimbo za gospel. Urabona ni ibintu bashyuhiwe, baryohewe. Ni ahantu bigaragara ko byumvikana kandi ko hari ubushyuhe bwinshi cyane, ariko pe bidasubirwaho. Aba bana bacu barashoboye pe, bidasubirwaho. Aba bana bacu barashoboye. Muri kubibona neza ko bakoze igishoboka cyose kabisa kugira ngo bashimishe abitabiriye iki gitaramo cyabo. Urabona ko ari ibintu bimeze neza rwose. Abana ngabo Vestine na Dorcas, nyamuneka bambaye neza pe, bambaye neza, barabyina neza. Ikirori rwose kirashyushye. Ni ibintu ubona rwose bari banyotewe kandi ni ibintu bari bakeneye. Iyi ni experience ikomeye cyane bahuye nayo. Aha hantu bahazahagira experience ikomeye cyane, kuko bazahura na baperformingira abantu b'ingeri zitandukanye, ariko cyane cyane abo twavuga aba diaspora batari barigeze wenda bahura cyangwa gutaramira mu gihugu kitari icyabo. Bizabaha indi experience nyine, kumenya imyitwarire uburyo ushobora kwitwara cyangwa imyitwarire ushobora kugaragaza ugeze ahantu nk'aha ngaha. Ni ibintu biba bigomba guhita bihinduka direct rwose. Ntabwo uhita bya bindi wamenyereje ba bantu b'iwanyu, b'abanyarwanda b'iwanyu, biba bitandukanye n'aha ngaha. Biba bitandukanye n'aha ngaha, uba ugomba kujyana udushya. Ariko murabibona ko ino stage rwose bayitwitse kurusha za zindi twabaga tubona bakora hano i Kigali cyangwa mu Rwanda. Nkaza nkubwira ati rero ni ibintu byiza cyane. Ubwo rero aba bombi bahagurukaga ku kibuga cy'indege i Kanombe, ni mu mpera z'icyumweru gishize turimo tugenda dusoza. Barafashe rutemikirere, ariko rutemikirere yabaruhukirije aho bita mu Bwongereza. Baruhukiye mu Bwongereza, niho baje gufatira n'indege yahise ibajyana direct muri Canada. Bageze muri Canada baritegura, bakiriwe n'ibyamamare rero bigiye bitandukanye. Aho twabonye nka Alisudi ku kibuga cy'indege, ndetse n'abandi bantu bari muri timu yari yateguye iyi konseri. Abo bose twagiye tubabonamo kabisa, bose twagiye tubabonamo bagenda babakira neza rwose. Ubona ariko byabanje kubacangabira n'abarenga bakavuga ati ibi bintu ko ari ubwa mbere bitubayeho, mwana we ukora ibitangaza. Nyine wumva basingiza Imana, bashima Imana. Kuko urabyibuka ko no kuva mu ndege umwe muri bo Vestine byaje kurangira yiramburiye agasharupe hasi ariryamira, pe, nta ngorane nta n'impungenge. Ngayo nguko rero, reka dukomeze turebe iyi konseri. Ndeke kugomeza kubicisha amatsiko, mbareke mubanze mwumve neza uburyo bakubise live kabisa, bakagenda bahatwika bizamukira.
dore ko batari bonyine, bari bari kumwe n'abandi nka ba Adrien Misigaro, hari abandi bahanzi benshi muragenda mubona muri iyi video. Wicyo usabwa ni ukutajya kure ya televiziyo yawe cyangwa ya channel yacu, komeza urebe, uraza kugenda uryoherwa cyangwa kandi ubona ibintu bigiye biryoshye. Turagaruka mu kanya rero nyuma y'uko tumaze kureba ino performance ya Vestine na Dorcas, tureba n'undi muhanzi. N'umugore umwe niwe mama wawe, nta basoni ngira ariko ntabwo nanajishyize siko bavuga. Uyu munsi rero ngiye kubana namwe, tugiye gutarama, ngiye kumwe na John ni mushiki wanjye, tugiye gutarama namwe mu gitaramo cya Vestine na Dorcas. Amashyi kuri Vestine na Dorcas. Si ibyo gusa, n'amashyi menshi cyane ko dufite umushyitsi wundi witwa Adrien Misigaro, ndetse dufite na timu yacu ijya kudufasha ya worship niyo muri Sunrise. Ni abana bacu bubaha amashyi cyane. Nabonye nk'umugabo uzamwita Freddy, uzi ko niba wigishije kuririmba wowe bikaba byararangiye, ndikubwiye se ko byararangiye. Freddy ngwino mutize mikoro gato, ndashaka ajyana kwinga mu rugo. Hari n'abantu utazi ko zikuririmba, sibyo? Uyu ni umunyeshuri wanjye, akantu gato k'amasegonda 10 bari imbere wumva uko nzi kwigisha. Ibyo yakoze nibyo uretse gihano ujya ujyana n'amanota yanjye twagiye. Ibyo yakoze